guhamagara ku nimero mwaduhaye turazirota se mwese muhamagara ba papa wanyu mwe muhamagara basubiye kuki se mudeza nimero zanyu kuki muzidusaba se twebwe mwebwe muraza mu kuki muziduha ni mwebwe mutwaporocinga rekanye bigenze gutyo muziduhera iki muziduhera iki Tuzibaza dushaka kubakuramo ibyo by'inyo mamuzanye bijegaje ganyine. Sazaza parike gare mwiteze ndeba Prado ari inkorame. Asigaye ngo turongo. Reka mvuge mu rurimi rwanyu. Imagine noneho giye nkanje. Ndi mu gufungura imyenda nk'iyi. N'umwana wakawe umwana wanjye cyangwa umuzukuru wanjye. Ari mukumwira ngo baby. Nangereka nka bebeza nkaba ngo baby. Ese urumva hari ubuzima mfite? Ubanga abasore b'ubu ngo bafite umururumba. Nicyo kintu gituma batarongora. Si no mururumba ahubwo ntekereza ko ari ibitekerezo biri hasi. Yes, reka ngushimire rero ngo ikaze ukomeje gukurikirana ibiganiro bya Quest TV by'umwihariko we ufunguye iki kiganiro. Imbere ya kamera urahabona ikipe nini cyane. Irimo umusaza w'umusirimu tugiye kuganira nawe ni ikipe bari kumwe aho mudukurikira muri hose rero abari mu mujyi wa Kigali majyepfo majyaruguru ibirasirazuba n'iburengerazuba bw'igihugu ubwo ni abari mu Rwanda abari hanze y'igihugu mudukurikira ibihugu murimo byose ntabwo twabirondora ariko muri abantu bagaciro nibo utarakanda subscribe koraho ugende no muri YouTube wandikemo muzepeti Urahita uyibona ni filme nshyashya igezweho uribuze kureba numara kuyibona ubundi ugarukurebe kino kiganiro reka rero mpe ikaze abantu tugiye kuganira nganire nabo ibintu byinshi cyane ndahera reka mpere kuri uno musaza muraho n'amahoro tsubu ndakwita umusaza cyangwa ndakwita umujene icyo uhita mu bari cyuko ankwite peti oya sinabyemera ibyo Je petit no muhungu wanje kandi rani bumoso bwanje. Mite muzaye petit. Okay, ibyo nta kibazo kirimo. Ariko hano wanyita muzaye Asumani. Kuko je ndi muzaye petit kuri filime ndi mu gukena nitwa muzaye petit. Ariko hanga handi muri interview je nitwa muzaye Asumani. Yeah. Ah rero by'umwe ariko reka ngere no kuri ndahera hano aha ni bumoso ni buryo. Aha reka mpere buryo bwawe. Muraho neza. Muraho neza. Watangira wibwira abantu bagukurikira. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Janet Mutesi. Amazina y'umwuga wanyita mayonnaise cyangwa se ukanyita rosine irizaba rikoroheye hafi yose na yanjye. Yego. Ni wa mayonnaise. Reka tujye no nibumoso bwa muzepeti. Muraneza. Amazina yanjye ni Tomton Christina ababyeyi banyise na nyuma yankoresha muri filime ni Marine uwo muntu uri inyuma yawe yewe shobora reka wowe nawe reka musuhuze murakoze amazina yanjye ababyeyi banyise ari kwiranga muntu ni Muhire Eric Abdullah ariko muri iyi filime musanze turi gukora nkaba nyina nitwa Petit yego Peti uyu ni papa wawe oni umudamu wawe twagira ngo by'umwihariko duhere kuri papa papa ko nabonye bakubwira ngo ujye mu cyaro ntubyemere kubera iki icyaro rero buriya harabona kibereye nabo kitabereye cyane ko ndakizina nakibayemo ariko umuntu wabaye mu mujyi kugira ngo uye mu cyaro ntabwo byoroshye uyu muhungu wanjye ureba hano icyaro cyawe sinibaza impamvu yambwira ngo ningisubiremo kandi nawe yaragihunze bamba kwigumira ikigarukirira abana nabwo kibazo ari kurya abana niyo mvugo gisinyishaka kuyumverega yo kurya abana kurya ni iki ese kuki mupfobye ijambo kurya kurya ni ukurya ibiryo ntabwo ari kurya abana abana ntabwo baribwa bararirwa eh uburi kurera abana yes ubu ndarera abana ntabwo ndi mukurya abana gye mayoneze buriya ushaka kumurera nawe arabizi ko amaze gukura kubera ko namureze neza yeah namureze neza mayoneze kandi nawe urabona ko adasa nk'umuntu usa nabi mutarerezwe ushaka kurera n'umukazana wawe uyu mukazana rero buriya ni ushobora kuzandera kuko igihe gito nawe arabandera urabona aho ngeze
kera baravuga ngo urukwavu rukuze rwonka abana ariko mu mvugo y'aba bakobwa n'abahungu bacu badufite ubu ngo yo rukuze bagira gute bararurike nase kumva ashaka kuribwa no numva ko bashaka kundye kubera ko nkuze ngomba kubatoza rero uburyo batazarya abasaza ahubwo bazaje bumva ko abasaza ari abantu bubashywe bagomba kubahwa nabo bakabubaha ariko mze bira bintu mu kina muri film ubundi bibaho cyane ubona biterwa n'iki ikintu kibitera rero buriya gye mbyita umurengwe kuko nta musaza ungana nkanjye ukennye wabishobora bikorwa n'abantu bafite amafaranga dufite amafaranga se wakwemera kuza gutereta umwana nk'uyu ntabwo bishoboka biterwa n'umurengwe nuko bango yurenzwe nuko nyine udashobora gutereta uwo mungana wa mugore mukuru bahari hano hanze ugatereta abana icyo nicyo kibazo ndiho ndwana nacyo kuki abasanza bajya gutereta abana kandi hari abagore bakuru ahubwo nonge nkababaza nkamwe basore ese ni kubera kimwe mutarongora abo bakobwa bacu ngo yo guterwa n'amasaza ntabwo mugira se nibo mutafite muvuge tubagurize ariko murongore ye mureke gupfusha abana ubusa ya niko mayoneze we kuki ushaka wowe ubona biterwa n'iki kuba umwana w'umukobwa umwana nkawe nago mvuze kuri umwana ashobora guteretana n'uyu mupapa ungana nka gucya turi ku mwana biterwa n'imyumvire y'abantu byanga bikunda buri muntu afite uko abyumva kuba wakundana hari ibintu akunda kuvuga ngo urukundo ni impumyi hari igihe mushobora kuba mwakundana atari ukubera ko utakunda undi ariko wa muntu aba wa mu angana gutya aba yari singo udafite umuryango arimo kubangamira cyangwa se undi mugore simbona impamvu kimutakundana nimba koko wa mukunzi ariko reka tugaruke kuri bano b'umuryango n'umugabo arubatse afite umudamu afite abana aragabutaje gutereta umwana w'umukobwa ungana nkanjye ese mu by'ukuri uwo muntu urimo kujya gutereta uramutereta nk'umudamu nk'uwakubera umudamu cyangwa uramutereta nk'uwaza nk'ishoke mudamu kigaragara n'ishoke ku mudamu wawe si ubwo umudamu waracyamwubashye si ubwo agaciro akora cyagafite ubuse abana bufite urumva urimo kubahesha akahe gaciro nyese ubwo abana bawe nusanga barimo kubibakorera hanze uzabagira inama ngo bivemo ari byo ukora byanga bikunda umuntu atanga icyo afite so imbuto wateye ni usarura byanga bikunda nutera imbuto mbi mu y'abandi niwe uzasarura mu bawe so ntago mbibona nk'umuco mwiza donc mari wowe ubona biterwa n'iki mbona ahanini ikintu gitera ibyo tubona byose by'abasaza n'abakobwa ni ukutanyurwa n'uko umuntu ari hari abakobwa twananiwe kunyurwa n'ibyo dufite kuko simpamya ko ntabwo nareba umupapa nshobora kumukunda nyine nka papa nkamwubaha ariko ntabwo namubona ku buryo nakumva namukunda ahandi nese ndamukunda amarira iki ntiyenda kunshyira mu rugo ngira umugore urumva rero iyo afite amafaranga ngiye mbona ari cyo kiba kitujyanye niko ntekereza nananiwe kunyurwa no kwakira uko ndi ndashaka kuba mu buzima buri hayi kandi nta bundi bushobozi mfite bwo kubugeraho ndareba umusaza nk'uyu afite amafaranga akaza akayamereza nanjye nkagenda ku rundi ruhande nabo bakananirwa kunyurwa n'abagore bashatse urumva rero ni umuco mubi ukwiye gucika ngiye ku giti cyanjye niko mbyumva kunyurwa niyo nicyo kintu kiri inyuma ya byose nicyo niyo nyirabayazana y'ayo mabi yose ariko ndabona habayeho kunyurwa abantu bakora ibintu byiza biri mu murongo kuko sintekereza umupapa nk'uyu nguyu wifata agatereta nkanjye uko ngana uko nguku ibyo aribyo byose nawe afite abana atungana urumva cyangwa se afite n'abanduta so rero sintekereza sinzi birarenze biranakabije hari igihe birenga ubwenge bw'umuntu ariko kutanyurwa nibareke tunyurwe n'uko turi twiyakire nyurwe nkanjye nawe anyurwe n'umugore ko yamushatse ese yamushatse atamukunda ariko kutanyurwa nibyo bigiye kutwica reka ngaruke gato ya kuri uyu mujene wacu hari ikintu zehe wacu kandi umujene wacu ngende umusaza asuma ngende umusaza nyawe afite imyaka ingahe
imyaka mfite ni 65. Kunyita umusore, kunyita umusore kandi nge ndi umusaza nibyo ntashaka. Iyo umbwiye ngo ndi umusore, ubushaka kumvisha abantu bakobwa ko nkifite ingufu. Akaba no mubande bakaba batari kuri ya musaza buriya ndabona ari umusaza mutoya hari ikintu yatumarira. Ntabwo ndimwo. Ingufu ndazifite. Ariko zitari zo kwirwa niruko nyuma y'abakobwa. Fite ingufu zo kubashakira uburyo babaho neza, apana kubashakira kwirwa mba bajyana mu majyetu nk'ariya yose ukora. Ubundi se biriya bintu koko kufata umwana w'umukobwa nk'uyu kamujyana muri ghetto wa mugani ufite urugo rwawe urubatse ibyo abantu bakobwa bavugaga ugafata undi mukobwa by'umwihariko none ukiri na mutoya mukirirwa nyine mu muci inyuma ya rwarwo rwawe rimwe na rimwe ndabanasizeyo n'ibibazo cyari kintu ubona cyari gikwiriye cyangwa se ubona bundi biterwa n'iki reka banze mbiseke kuba ngo biterwa n'iki nongere bisubiremo biterwa n'umurengwe nta kindi kibitera fite umugore turabyaranye turasazanye ni gute shora kumusuzuguza giye najya kwirwa niruka nyuma y'abakobwa nkabo erega buriya nakunukwiye agaciro gakiyembere abantu ese umukobwa we nshira hariya mu geto kumugani wabandi mwisama geto ntazi nicyo bisobanura imagine reka mvuge mu rurimi rwanyu imagine noneho giye nkanje ndi mu gufungura imyenda nkiyi n'umwana wakabaye umwana wanjye cyangwa umuzukuru wanjye ari mukumwira ngo baby Nangerega nka bebeza nkaba ngo baby. Ese urumva hari ubuzima mfite? Ese umva wutigaya? Ibyo se biraguhesha gaciro cyangwa biragutesha gaciro? Bagenzi banye rongere mbivuge. Basaza basore biki? Abasore nimushaka abakobwa murongore mureke kuvuga ngo mwaravuza abagore kandi abakobwa barahari. Abasaza. Ndugu zangu. Benzangu. Nimureke kwirwa mwirukanka inyuma y'abana b'abakobwa. Niba abagore banyu batabatosheje, nimwongere mushake. Mushaka abandi mu barongore biremeye kurongora. Ariko kwirwa mwirukanka inyuma y'abakobwa ntabwo ari umuco mwiza. Ntibinabakwiriye. Ya. Reka tubirora musora tubwire ngo mushaka abagore mu abakobwa mungana mu barongore. Nibyo ra? Musaza musenye. Ku ruhande rumwe nkanje turabasore na umwanya umwe nibyo ariko undi mwanya sibyo kuko muri iki gihe kuzana kufata umwanzuro wo kuzana umugore atamufunga ufite naho ni ikibazo umufuka nakintu api ngo ni kofi eh kofi tabyimbye kabisa urumva se bamuzana gukora iki ahubwo muri uwo mwanya uba witeje ikibazo eh kuko bura kuzana umugore ni indi proje ubutangiye eh kumuzana ratakintu uri bumuhe ni handu usanga agiye muri babasaza bakurusha kana byiza rero kuzana umugore nabyo ni byiza ariko muzana uvuga ati eske ndamuhiki naza ibyangombwa byo kuba nazana umugore ndabifite nkupfe guhubuka ngo wumve niba wowe twabyirukanya afite umugore nanjye byiza wamanze ukareba ukuntu wipanze naho sinavuga ngo abasore ngo abakobwa barahari pe ariko guhita uvuga ngo ugiye kuzana umugore no kumanza kubaka ikofi abasaza bakaba bari kumwe nabo nese shantu zi ngarikanga bari n'intwe bagi bihiye mu gihe ibyo batubuzeho ibyo bashaka kubasore bayibuze bajya kuri wa musaza nyine ufite ikofi kuko ibintu byose birakorerwa azaza ko bazinzu we niba watangiye kwevoriwa utera imbere ufite igare ese azaza parikari ya prado nawe ufite igare umva ntango bizavamo pe parking gorofani nawe aparitse prado urabona no muntu yashaka kukunganira oya urumva byavamo agaru kumwunganira none se ariko tubibona kandi twarabyakiriye gusa turimo turashakisha uburyo twabyamagana nago twaformat imitwe y'abantu tubabwire ngo niba warishyizemo ikintu nyine kikurimo ariko burya hajya igicika kamere hari n'iki n'ingeso burya kamere nagicika urumva ariko ingeso ishobora no guhinduka so nago duforomasi imitwe yabo ariko umuntu
uzi ubwenge cyangwa ubona ko bikwiriye arabyumva. Ese wowe ubona wahitamo uwo musore uri inyuma yawe waparitse ingorofani cyangwa wahitamo uyu muzepeti waparitse Prado? Byaterwa n'icyo nshaka. Ndabisobanura gutya, sibyo? Niwe ndi wa mukobwa ko gushaka amafaranga. Sazaza parike igare mwiteze ndeba Prado ari inkoramera. Asigaye ngo turongo. Ariko nyine nyumva nakubwiye byaterwa n'icyo nshaka. Reka kwihuta kunshira urubanza. Ako niba nshaka nyine ubwo niba yatatara amafaranga nshaka niba nshaka urukundo kandi arufite. Se n'iryo gare naryicara. No hasi bararya. Yere ikibazo mfite nshaka no gutangaho wenda se nuwivuga. Je njya kurongora narongoye ntafite namafaranga 100,000. Abyumve nyine. Imana iyo yakuremye ikagushyira kuri isi. Ibifite n'igeno yakugeneye. Wabishaka utabishaka iyo myumvire yo kuvuga ngo nzarongora ndaza kubikubwira. Kuba ngo nzarongora nujuje kofi ushobora no kuzasaza utayujuje utanarongoye rero. Jyewe narongoye muri 81. Sibyo? Ntafite amafaranga nta mafaranga 100,000 ari intunze ariko kuva narongora ubu mfite abana 9 nongere mbikubwire mfite nabuzukuru 10 mfite urupangu rukomeye rwose meze neza kandi ibyo nabibonye mfite umugore kandi umugore namurongoye ndi mu bukode ntabwo yigeze ajya gushaka amafaranga ariko iki Imana yamushyize umugisha Imana yamuhaye nange kawuma Imana yabunyujemo igunyuzaho bituma ubona amafaranga kurongo rero ntabwo ari kuvuga ngo nuzuzi kofi igihe nushaka ikofi mwana wa mama uzari nusaza utarabona ikofi noneho mu gihe tugezemo hano kera ntararongora namba ngo si ngumushora kurongora gute umugore akaburara numvaga ari ibintu byaba biteye isoni ariko ndongoreye nasanze icyo umuntu arya ari wenyine ashobora kugisangira n'undi kandi bagahaga umururumba niwe mubi ni mureke umururumba mureke ramusore wafite umururumba Je uko namwumvije ndabona ufite kuko umuntu ugishaka kuvuga ngo nzarongora ngwije atazi n'igihe azagwiriza ni ikibazo urubanga abasore bungu bafite umururumba nicyo kintu gituma batarongora si n'umururumba ahubwo ntekereza ko ari ibitekerezo biri hasi kandi bakagumye kugira ibitekerezo biri hejuru kurongora reka nkubaze nka umusore ni gute ushobora kuza gutereta hano ukarangwa kujya gusaba umukobwa ngo murongore kandi uyu ngo yaraguhenda kurusha gusaba kuko ngo azajya gutera ishida buri munsi amayini tuzajyugura kandi arinda shira tarana guhamagara ushora kandi je nkubwiye ngo ngurira amayini te umpaye menshi wankunze ni igiceri cy'ijana ariko ngo ngo na share nta amayini te mfite inote y'igihumbi rero hitohezera kuri mobile money ngo nagura amayini ikazarinda ishira atarana guhamagara akonye kubipa kubwira ngo share ngo ziko namaye rite mfite ntunamubaza ngo se yandi yaguze wahamagaje nde ibyo niyo myumvire mufite umubaze so umubaze iki ko yamuguriye nyine nti wumva se ikibazo ndamugura agahamagara abandi aho ya muba basore beza babanyarwanda nti mwumve ko kurongora ari imitungo ahubwo kurongora ni ubushake agira icyo ereka yirego guhamagaza dadi abashaka yuko ashaka kuya kuvugishirizaho yakubwira ngo mamagara so aya gusaba afite abandi agiye guhamagara n'ese urumva nta gihombo nawe afite nta gihombo ufite kuko yamuhaye atagutegetse kuki utahamagara ushaka guhamagara ngo ayuguheze impamvu yamagaye nuko azi ko ari wayatanga ahubwo mwebwe nimwisubireho nitwe twemera vuba mbese urumva ikibazo nitwe twemera vuba kurusha abandi rero namwe ni mutangire mwisubireho mutange menshi mwibana batange menshi mwikwibana namwe ni murekure nuko basaza abagore ntabwo nago yamagara vuba nago yamagara aciyemo igihe kireke maze kuyamara abasaza murumva ikibazo twe turagura amayinite bagahamagara abandi yashira bakongera kugwa ngo mbipa yakubipa ugaha ukagura nta nubaza ngo se ngo byagenze gute urumva atari ikibazo icyo ni ikibazo cyo Uvisha ikibazo kiri nuvuga ngo yo nguza amayinite ahamagara umusore none hari n'ikindi kibazo sasa ubu noneho shobora kuza akankura ibijigo siko mubyita gukora ibyinyo ngo noneho ni ibyinyo si ibijigo
nuvuga ngo gukura ibyinyo ngo bazana amapiki nta nubwo nubakizana ni ipiki bakabijunguza sibyo ya abishingujemo ntabwo nta nicyo bimumarira hita ashyira wa mutipe nkuyo ngo yongoshere wanje yabura ngo nta ninzu ngo afite ngo reka mwishyurire gye bakajya bancukura bamushyira gye ukaza umbeke ngo urankunda kandi ukunda undi gye urukumbeke guza umva tari kibazo nyine bareke kubacukura wese ufite umugore ubuza kumbaza iki Sio mama garasi. Aye njia kugua magari tabanja kuni approachinga si. Je wendi ndagu tereta. Changa wenu nereta. Ura nereta katereteka. Kuebge turaba kubga. Sibjo turaba imgebge ni mge mudu tereta na gaidu kwa tuba tereta. Esi jambo mukobwa moralizi. Ego. Isuche bisobanu. Ego. Umukobwa ni iki? Nene no mukobwa nene mukobwa. Usu gukobwa turabizi umuco. Wala icyo nicyo. Umukobwa ni umukobwa wi. Umunyarwanda kazi turabanyarwanda kazi ufite indangagaciro y'abanyarwanda kazi uzakora turabari babanyarwanda kazi kandi kugira ngo tujye kubahamagara nimero zanyu turazirota se ah ngo nabari babategarugori urumva ikibazo babanyarwanda kazi avuza abanyarwanda kazi umukobwa nongera bivuga umukobwa nimero mwaduhaye turazirota se nese muhamagara ba papa wanyu mwongi muhamagara basore kuki se mudeza nimero zanyu kuki muzidusaba se twebwe mwebwe muraza muka kuki muziduhaye ni mwebwe mutwaporocinga rekaranye bigenze guki muziduhera iki muziduhera iki Tuzibaza dushaka kubakuramo ibyo by'inyuma muzanye bijegajega nyine. Uwo muco niwo nshaka ngo nuhinduke. Cyo kora bihinduke. Umwana w'umunyarwanda kazi ntabwo agomba kuvuga ngo reka profite uriya musaza. Ntabwo ugomba kumprofita ubona ngana n'umwana wabyaye. Ni mpaka inomero z'inyime cyangwa umpe zitarizo. Ni mama gansaga ari itanariho. Naziguhaye se. Naziguhaye nkazirinda kuryamana nasigaye nka yagukuramo. Wayankuramo kagenderaho. Byoroshye kwishurisha. Umva shuti yange. Nogere mbisabe kandi tubyumve kimwe. Rwose nereka duhinduke. Twemere ko turi abanyamakosa pe. Ariko ni duhinduke. Subona uyu muco wacika gute? Gucika ni ukubanza ukihindura. Ni nko kwicuza. Banza wibaze ngo ese ibintu ahantu ndi mukujya haranganisha he reka ntanga urugero rw'umuntu umwitabi umuntu umwisegereti ntashora kumwisegereti afite inyota ngisho ishire ntanubwo yanamwitabi ari mukurya ngo ahage ahubwo urebye nabiryana gutura hasi kubera kuri ngo yishonje nta gaciro binimo ariko usanga buri gihagura natwe rero kugira ngo twiroge inyuma y'abakobwa nkubigiye nahereye mvutse Kaba mbona aba nabakobwa ni gute ni igiki naba nkurikiye ntabonye ese niki mbakuraho ko ari ryara nimvuga iryo rari abasaza ni duhinduke ture nta nyungu birimwo ahubwo turiho turangiza umwana wanjye ashobora kubura menelivari kandi uyu nguye yambwira ngo inzu ntabwo ndayishyura niba nana afite nkaza nkakuguza nka nikopesha kugira ngo atabona ko nayabuze nka muhaka yishyura inzu umwana wange bakamwirukana mu ishuri icyo ni ikibazo tugifite nsaba ko cyahinduka rwose twe guha gaciro bidadufite akamaro ibidufite akamaro uko dushyira imbere nsaba abanyarwanda n'abakunzi ba filime nyarwanda ko badutera inkunga mu bitekerezo dufite bandika muzepeti kuri YouTube bakareba filime nyarwanda zigisha umuco tugezweho murakoze yitwa Rainbow Pictures yes niko turimo turabizi neza ko nge ndahindutse sengeze mu mwana mubi dadivugisha ukuri ntabwo mbizi ariko hinduka oya muri rusange akobwa bahinduke ariko ndatekereza sinigeze mbumwa abakobwa babikora bahinduke abasaza babikora bahinduke ibyo bikora wowe ni gute ngensho ubwa gaciro kanje kaba kari hehe nimba ejo hanjye hazaza nshaka kuba umuntu ukomeye nshaka kuvuga ijambo rikumvikana harya abasaza nimba ajyamo natangira kubabwira ngo iki mu gikore kimukireke bazanyumva nk'umukobwa muzima cyangwa se umukobwa agira cyabwira kizima cyangwa ko banzi bazi imicurangi nibazanyumva rege bingi byo tuba dukora nitwebwe tuba turimo kwitakariza agaciro kuko uburimo kugabanya value ya ubwawe ku giti cyawe babantu bo wirirwa mukora ibyo ngibyo niyo public ushaka yuko bakumva ntago bazakumva bazi kari kumeze so ntago wabwira umuntu kureka ikintu nawe ugikora
ninko wakabaye ari ibyo ngibyo nabanza nkibwira ngakireka ngagaruka ngabwira abandi so ntago mbikora gusa muri filme turimo gukora nyina mbikora kugira ngo nerekane ko bibaho ushaka kumbaza se kutabikora ubwirwa n'iki kariko bikinwa mba muri societe mba munza babikora ndabareba mbona uko bikorwa numva stories nganira n'abantu numva abandi ibyo bavuga so tujyageza gukora ibyo bakora kugira ngo tubereke ko bibaho ariko nyuma yo tukabereka yuko atari nabyo kuko ikoze ikintu cy'ibyanga y'ikundo berekana ingaruka zacyo so ni byiza yuko usha kuba bikora wese yahinduka agaciro kacu niko kambere kugira ngo aramutse abikora kubwa impamvu nimbo arayo amafaranga ashaka sibyo ibaye ari yo mpamvu tuvugishije ukuri buri muntu wese akora ikintu runaka bitewe n'impamvu runaka nta umuntu ndi bujye kujajenga cyase gucira urubanza bitewe n'iyo mpamvu ariko serata iyo mpamvu yari yose iraruta agaciro umubiri wawe ese iyo mpamvu yari yose iraruta icyubahiro cyawe ese iyo mpamvu yari yose iraruta ushaka kuzabawe erega tutibagirwa yuko abasaccidinze ntago bari babuze impamvu zabasubizaga inyuma ariko surebye stories zabo zose niko bose bace muri iyo nzira ntago yari iyo nzira yonyine hari yo kugira ngo ubone amafaranga akuzi ko wakemeye ukagenda ukajya no mu rugo rw'umuntu ukamusaba gukora akazi ko mu rugo isuku kumesa gukoropa aho kugira ngo ujye kwiyandarika uzi ko wakemeye ukagenda ukajya muri restaurant runaka ukabwira mumbabare basi umeze akazi ko kuzajya noza ibyombo cyangwa se gukubura ariko niwitesha agaciro agaciro ni vari yawe ni ikintu gikomeye cyane kubona bigoye so ni wowe wenyine wo kugiharanira ni wowe kugishaka ni wowe wo kugi ni wowe wo kugishaka kugikurikira so you are the one to follow it you are the one to go with it nyine mbabaye na imbuzo ubyo mbivugamo ni wowe wo kukirukanka inyuma ntago ari cyo cyo kugushaka so ni wowe wo gutekereza uburyo wabikoramo so ku bakunzi ba filime nyarwanda cyangwa se n'abadasanzwe bazikunda twabasaba kuzikunda kuko dugomba gukunda iby'iwacu mbere nimba dushaka gutera imbere tuzatera imbere ko twashyize hamwe twashyigikiranye so twabasaba kudushyigikira muri proje yacu bakazireba kuko bakareba nimba bibaho bakaba batera commentaire cyangwa se batubwira ibitekerezo byabo muri mu commentaire uburyo bazibonye eske nimba bibaho ni gute batekereza byacika erega ibyo tuvuga natwe hari utumva nkatwe hari ufite nawe izindi nama yagira abandi so inama zanyu turazikeneye mutubwire uko mubyumva kugira ngo twubake u Rwanda dushaka ndetse dushaka kugeza kure wajya kuri channel yacu ya Rainbow Pictures ukareba amafilme yacu amaze kugera episode enye n'izindi eshanu n'izindi zimoze yagenda ziza n'ubu badusanze kuri seti turimo kuzikora dufite byinshi turimo kubategurira turabasaba gukora subscribe kuri channel yacu ku likinga ndetse na commentaire zanyu kugira ngo ibyo twishemo cyangwa se ibyo twakinye mu buryo butari bwo tumenye uburyo twabihindura niyo mpamvu uyahiye for you kandi namwe tuzeye neza yuko ibyo mubona bidakwiye mwabitubwira Yeah. Marine, ufite ikibazo cya nyuma nawe tugana ku musozo kuba umukobwa uri mu kigero nk'icyawe yagira umukopewe wa w'inyuma yawe ariko akagira n'umugabo reka mvuge umupapa ku ruhande ufite amafaranga nk'ibyo ngibyo muzepeti yavugaga avuga ati tukabaha amafaranga nkamuha amafaranga akajya kwishyurira inzu umu boyfriend we cyo kintu cyumva gute ko umukobwa yagira boyfriend we akunda bakundana na umupapa umwe amafaranga sindita kuvuga ngo yenda swat bashobora kuba baryamana cyangwa se bataryamana ariko amwe amafaranga urakoze njewe nago mbishyigikira cause nibo nyine twebwe muri projet dufite icyo turimo guca n'icyo turimo mu buzima busanzwe kubera ko nago nawe motiva ntawe nabwira ngo kuraje muri ibi kuko naga ari ikintu cyiza koze niba ndimo gukoresha uburyo bwose bwo kukirwanya ntawe nagi supportingamo kubaho birahari societe tubamo inshuti uganira nazo urumva munagira inshuti zitandukanye ugenda wumva ubuzima babamo bwa buri munsi ariko mu byukuri
njye nana nabyoblish ahubwo ni bareke duhaguruke dukore dukore tureke nyine kumva ko ikintu gituma umukobwa ashobora kujya gushaka ayo mafaranga ni ukubera ko ntagashaka gukora shaka kuba ryame gusa tu urumva abakoze bakore bamuzanire ariko wowe nkawe wahagurutse akazi ntago nyine wenda sinavuga ngo akazi ngo karahari ibiki byose ariko akazi nubundi ntago kabuze ahubwo twebwe tunenga akazi ndu umukobwa mwiza sinshaka kujya kumesa umuntu atancisha mijisho atagira gute urumva kandi nyamara wange ndukamesera umuntu se ndi buri buje kumenya ngo amafaranga yakuye mu kumesa aho kujya ngo ujya kwiyandarika urumva agaciro kumukobwa imbere urumva twese turakosa ariko buriya hari ahantu munarengera ntago ari byiza uwo ni umuco ukwiye gucika pe tureke korora ubunebwe tureke kumva ko twarya amafaranga y'abagabo kuko ushobora kuyarya umunsi umwe ukazarogereta ubuzima bwe bwose so rero abakobwa bagenzi banjye njye icyo nababwira nibareke duhaguruke dukore nk'uku nguku nka sinema nyarwanda tuba turimo gukina hari uwo ushobora kukubona muri sinema akagufata ukundi wabayikirara akagutekerezaho ibintu byinshi cyangwa se bagiye kwigaragaza ntago ari cyo turiho twebwe ni akazi urumva kandi arejo bundi kazadutunga urumva rero wowe wumva ko wajya gusambana kugira ngo baguhereze ayo mafaranga cyo nabashishikariza niba yumva afite impano yatangira agakora nk'uko natwe turimo gukora urumva icya mbere bino nashuri hari amashuri yabyo pe ariko kuba ufite impano byonyine ushobora no kubikora utarabyize rero nibareke dukore kandi tunashyigikirane rega abantu nuko batajya babimenya buri muntu ni inkingi ya mugenzi we kuko mbayeho ubayeho kuko mbayeho sibyo kandi nanjye mbayeho kuko ubayeho nawe ubayeho kuko uriya abayeho twese turashyigikirana ariko abantu ntago tubizi rero turabasabye made in Rwanda reka duteze igihugu cyacu imbere ndeka natwe kuko abafite zino za ano mafilme yo hanze tureba ntago nabo siho batangiriye hasi ariko kuri uyu munsi hari urwego bashyitseho rero natwe mureke dusigasire iby'iwacu turebe ko nabyo byazamuka turabashishikariza nyine kujya ntabwo tubivuga cyane yavuzwe Rainbow Pictures mugende murebe dukeneye ibitekerezo byanyu dukeneye kudukosora urumva ntabwo ibintu byose bishobora wenda kuba perfect nk'uko ubireba ashaka ko bimera ariko yatubwira byagenze gutya tugakosora mureke dushyigikirane njye nicyo navuga ariko ibyo kuvuga rwose umuco w'abagabo n'abakobwa ucike mureka tugana ku musozo duhe uyu mujene nawe agire ikintu ubutumwa rusange bijyanye na ntuza na rurakina ariko binajyanye nyine n'ibintu bibaho mu buzima busanzwe nyine bw'igihugu cyacu tuba mu munsi ku munsi murakoze nongere nkubwire ngo sindi umujene genda umupapa ndubatse mfite abana mfite abuzukuru ndi umugabo nyamugabo icyo tucyumve gutyo abakobwa rero hari amaterime bihaye ngo abantu nkatwe nta nubwo bakitwita abantu ikindi bazo ngo turabatera nkunga ngo ni abasponsa ntago njye narimbizi Imana ishimwe gutarabizi ntuzanabimenye ni bibi kubimenya ko turabatera nkunga abasponsa wawu dada ugura n'akazi ibi byose urabizi banje kwishima nshimiye iri tangazamakuru ryadusuye none nshimira n'umuntu umwe nabonye uri mu gukina filimi y'abashuga mami mubwira ngo kuraje n'abashuga mami niborohere abana b'abahungu wa mugabo wereka mubwiza ukuri ubungubu ndi kubasaza ariko abagore bari hano bitwa abashuga mami ntabwo waboroheye kabisa ntabwo waboroheye namwe nimutahinduka ngo muhinduke nk'abantu beza b'abanyarwanda mushaka ibyo mukora mukirukira iyi mitungo muzasiga nejo bundi ntanicaye reka aha nicaye ntabwo ari iwanjye ariko uhafite ubahitiwe siko bimeze kandi hari undi wahitaga iwe mbere y'uko inguye haza namwe rero nimwirukira utu tuntu twirukanka gutya ngo mwabonye shuga mamufite ngo ikiduka ariya cya alimentation ngo reka njyeyo
ejo neje ubona zagutera indwara atazana kuvuza kandi ibyo byumve ni mubireke ndagira inama urubyiruko bari abasore bose n'abari abakobwa bose kuba babanyarwanda bakagendera ku ndangagaciro y'abanyarwanda ntabwo indangagaciro y'abanyarwanda ari kwirukanka nyuma y'abakobwa cyangwa abakecuru mwa basaza abagenzi banjye mwe nongere mbisobanure ni mumbabarire muhinduke mugaruke kuba abantu mureke kuba inzererezi kandi muri abantu babagabo erego uyu mwana wirirwa ubwira ngo ngosheri nawe buri abakureba mu bwongo nta nubwo buri ageze mu bandi aravuga ngo cyagishaza cyanjye cy'igitera nkunga sha nagikuye ntabwo baratuvuga nireke mureke kwiha kugira ngo batuvuge nabagiraga inama ngo duhinduke tuba abantu beza bashimira namwe kandi mukomeze mudutere inkunga n'abandi banyarwanda bo byumve bahinduke bahindure n'abandi murakoze